anera ndavuga ngo kugani byose biva mu kuba mwaganiriye sure muri uko kuganira niho muri bubwirane ibyo mukunda niho muri bubwirane bibashimisha yego biruti ngiye nikundira ka match ntuzagira ikibazo nubona nagiye kureba match sa sita z'ijoro nimenya ko umukunzi wanjye akunda kureba match niba yini yakinye nkaba namubuze kuri telefone ntago ndi bugire big deal kuko ndabiza kunduwa mupira yagiye kureba aharazi araza ariko mbigacire iyo nafana twatsinze icyanse twatsinzwe great story ikomeze igiye kimwe muragerageza mugasangizanya ibyo mwembi mukunda nimba umwe wenda yikundira nko guteka cyane fata umwanya mutekane mufatanye mu gikoni bya muri kwizine muteke munaganira munubaka urukundo rwanyu ibintu birushaho kuryoha cyane. Hi Rwanda, hello good people, hi Fieta. Hello. Hi Miss Ruganze. Can you greet our audience please? Of course. Hello friends and family. How are you? This is Fieta. Of course, I'm Rwandan. I'm Fieta, Miss Ruganze on M250 TV in Ruganze TV show. Yes. You're welcome. Yes, yes. Twagarutse cyane kuri style y'abasizi muri no minsi umereye nabi style y'abasizi. Yo style wayishakize. Ndumusizi w'urwanda. Ha. Birahura n'ingingo tugiye kuganiraho no munsi uraza kutubwira nimba ibintu bijyanye no gusuka imisatsi yabo no gusuka uko no gusuka no kuboha. No gusuka no kuboha. No kuboha. Okay. Mbaza ngo tugiye kuganira iki uno munsi wa none. Dukubita tubangura nta bintu byo gutinda cyane. Ngira ngo simbigarukaho ko Fiete Uwineza Miss Ruganze abategurira ibisigo byiza cyane by'agahebuzo bigaruka ku muco w'u Rwanda, bigaruka ku rukundo. Ushobora gusanga kuri YouTube channel ye. Ngira ngo Fiete ushobora kutubwira ubundi usigute inganzo yawe bimeze cye muri make ya mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu Ruganze. Okay, bye cyane n'inganzo yanjye. Birizana hari gihe bande nko moterimo n'akansi ndyamye nkumva ari mikaragiri kuza ngabyuka ngandika cyangwa ngombwa nkanabiri kodinga nzajya mbishyira kuri hacano yanjye aro ako turaza gushyiraho link bazajya bagenda babibona turaza gushyiraho link guys mujyeho mukore subscribe mu tera inkunga yanyu buryo umuntu ahanga akabona abantu abafana iyo umuntu ahanga akabona abafana natwe tubona mwarebye ibiganuro tuba twateguye turavuga tuti wow ntabwo dukorera ubusa cyangwa se uzi icyo bita kuvomera mu rutete wowe uri umusizi utubyumva vuba cyane kuvomera mu rutete birababaza guys burya iyo utanga ibintu ukeka ko wenda bishobora kugira abo bifasha ariko nuga ntubone positive impact cyangwa se nubone nyine umubare w'abantu runaka bakurikirana ibintu bya wa kleye uba washyizeho umwanya munini bicineje cyane yeah bagane rero channel ya Miss Ruganze turaza kubakubitira link aho munsi kandi ibintu birushaho kugenda neza tugiye kuganira iki rero no munsi wa none Miss Ruganze aka Fiete na ko Fiete aka Miss Ruganze babwira agaseke tubazaniye uno munsi ndagira ngo tuganire ku kintu kijyanye no gusangira cyangwa se kwishimira ibintu buri umwe wese agenda akunda mu bijyanye na hobbies iyo tuvuze hobbies burya ni ibintu runaka umuntu akunda bitarakaza asanzwe akora ka buri munsi nshobora kuba ndi umuganga wenda mfasha abantu bafite ibibazo bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko nanone hari ibintu nkunda nkunda gukina nkunda guplaying piano nkunda kuririmba nkunda wenda kureba filime nkunda gusoma ibitabo izo zose ni hobbies okay so how rero nk'abantu bakundana bashobora gusharinga their hobbies bigahura kwera kumwe abafite hobbies undi nawe afite hobbies guhuza rero mu aho ngaho hagati kugira ngo hatagira ubangamira undi kandi mwese minjoyinge yo hobbies ibyo bivuze nibyo ukunda gukora iyo utari mu kazi cyane nkunda gusoma igitabo kuko niho nkura content hari ibyo mba inzi narize bijyanye na
teori nize mu ishuri ariko nkakenera nanone nibindi abahanga baba baragiye bakusanya bushakashatsi ibintu bigiye bitandukanye akunda rero no gukina buri ankunda gukina umupira w'amaguru gusa nakuze mbikunda nyine bakajya bankira mu kibuga nkaswata nanjye naraswataga noneho nkari nkumva ndababaye buriya yuba muri gutsindwa birababaza cyane yuba se babyita kariyeri yuba ni tsinda ry'abantu bakurusha ibintu wowe ufatwa nk'utabizi yego ufatwa nk'utabizi ikindi nge nyine numvaga mbizi urumva noneho nkumva banambanza mu kibuga nyine nkakora ibitangaza bona numvaga nabaga mfite motivation ngo ate wantu bantereka mu kibuga tsinda igitego ariko baro yaza aturuka mu kirere ukabikubisha kubisa ubusa nkashota nkahita nshota ubusa cyabira babaza ariko ibukubise eh umunsi ntago nabaga mfite ibitekerezo nyine numva ndi umuhombyi numva nyine nkumva nategereza indi match najyamo byibuza nkivugurura nka nkagaragaza ko wenda byari impanuka ariko still nkagumya nkaswata yeah it was not mine ibyange ni ibi ngibi byo kwigisha abanyarwanda kubafasha kuvura abafite ibibazo byo mu mutwe ndetse no kubaha amakuru ajyanye n'ubuzima bwiza kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza so nibyo rero nari ngiye kukubaza tell us more about your hobbies please. Okay, ibintu nkunda gukora ngiye nari mu kazi. Of course, nkunda kwandika imivugo. Harya gusoma kwandika nabishyizemo ndi umwanditsi nayo. Okay, mba nandika imivugo. Nkunda kumva music. Nkunda kubyina. Mbaye mfite na gitari ndayikunda najya nyikoresha kuko nayo yerekeranye n'umuziki. Ntabwo mbizi neza ariko uragerageza. Napfa gukoraho ntago nayibona ngo mvuge ngo iki ni igiki. Wow. Neza kiki. N'ibindi wibagiwe. Nkunda no kureba movie. Okay. So, rero uri umuntu ukunda ibyo bintu ariko uri n'umuntu uri mu rukundo. Ucingiye kuri experience y'uburyo uhuza hobby zawe nihe na hobby z'umukunzi wawe cyangwa se nimba waranamugize utamufite ntago byabura. So ni gute rero muhuza hobby zanyu turi kuganira kuri ingingo wenda ntago turajya mu biri rusange n'impamvu bari byiza binakenewe dusangize experience tubemera gutya bifasha ibinibi gutya bitewe na experience yawe kugira ngo umuntu ugifite hobbies wenda n'umukunzi wawe yari afite hobbies igihe mudafite hobbies imwe ni gute muhuza ya ukuntu bahuza hari igihe wenda njyewe nkunda kuririmba urugero noneho shero wanjye akaba adakunda music ariko rimwe na rimwe tukaba tuvugana nko kuri phone nkamuririmbira cyangwa se nkamubwira ati aka karimba ndakagute nkagacurangira ku ruhande na telefone nkamubwira ati kumve akumva ni byiza ijwi ryanjye akumva ari kurikurura akumva biraryoshye agaheraho nawe agakunda umuziki kubera njye kubera ko ngukunda nanjye nkamusangiza ukamusangiza hobby yawe like kainayimutura to enjoy this for sure that's good cyangwa se nkuko nguko nandika imivugo nkamukorera umuvugo ya usoma kumvura nejeje akavuga ati wenda nubwo ngiye ntashobora gukora umuvugo ariko ndabikunze nkunda kuyisoma nkunda no kuyumva yego ukumva urabikunze ya ni ibintu byiza cyane ya urwo ni urugero rumwe rw'ukuntu abantu bashobora umuntu ashobora gusangiza ibyo akunda mu buzima busanzwe ku mukunzi we ni ikintu cyiza wenda turaza kugerageza guhera ku murongo ikintu cya mbere no kubanza kumenya ibyo mukunda ikintu kiba gikenewe barako ntaguza ubwira umuntu ngumva yengiye kureba match ntabwo umubwira ati yengiye kureba match wapi mubanze muri cyagemo ubundi bitangira abantu bari guteretana bari kuganira ku bintu bijyanye n'urukundo birashoboka ko mwaba mwarageze ku kigero cyo kubana cyangwa se mutarana abana ariko ahantu bihera ni ukumenya ngo ubundi shiri wanjye akunda iki muganire musangizanye ibyo mukunda cyane rero ndavuga ngo kuganira byose biva mu kuba mwaganiriye sure
muri uko kuganira niho muri bubwirane ibyo mukunda niho muri bubwirane bibashimisha yego biruti ngiye nikundira ka match ntuzagira ikibazo nubona nagiye kureba match saa sita z'ijoro nimenya ko umukunzi wanjye akunda kureba match niba yini yakinye nkaba namuvuze kuri telefone ntago ndi bugire big deal kuko ndabiza kundi wa mupira yagiye kureba aharazi araza ariko mbwacire iyo na fana twatsinze icyanse twatsinzwe great story ikomeze yego nawe nuburi nundi nawe naba ari kwirebera nka ka movie ya urabizi wamaze kubimenya ka kunda movie nimba ari muri free time ze mureke nyine yirebera ka movie ngirango ikindi turi buze kugeraho nyine no gusangira noneho ari nabyo wigeze kugaragaza muri experience yawe gusangira ibyo mukunda nimba umwe akunda wenda okay nikundira kureba movie sibyo cyangwa se nikundira kureba match nubwo utabikunda dukundana uje ufata umwanya rimwe nari muze tujye kureba ka match igihe kimwe muragerageza mugasangizanya ibyo mwembi mukunda nimba umwe wenda yikundira nko guteka cyane fata umwanya mutekane mufatanye mu gikoni njye muri kwizina muteke munaganira munubaka urukundo rwanyu ibintu birushaho kuryoha cyane nimba izindi ngero twagiye dutanga no kuririmba mushobora gufata umwanya mukajya kuririmba mushobora gufata umwanya cyakindi ukunda gerageza ugisangize n'umukunzi wawe kanano bakunda nyine gukora udusporo wenda nkaba ngiye nkunda gusimbuka umugozi ariko umukunzi wanjye wenda yamenya ko ndi gusimbuka umugozi nyine akumva ibikuba byacitse bwo si umukobwa usimbuka umugozi bwo si ibyo ni ibyo n'ibyo bla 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 ariko nje umukobwa nta nyine hari abantu babwira big deal twarakuze wambaza kwa mukuru ngo ntago akabasimbuka umugozi hawo ariko ubundi nyine ibyo ngibyo byaba byatangiye kuba ikibazo cy'imyumvire ariko ubundi umugozi ni igikoresho cyiza cya siporo cyangwa se bakavuga ati okay hari igihe umuntu aba yikundira kujya muri gym undi watabikunda yumva umunsi utasibagiye atagiye muri gym hatubwo undi akavuga ati kujya muri gym ni ukuta amafaranga siporo n'undi wazikoreye iwanyu harajoke birangira cyane icyo ari cyo cyose but hobby ni nyinshi namwe muraza kureba muri bya bindi mukunda ikintu cya mbere rero cyo kubanza kureba nk'uko twabivuze ubundi mukunda iki of course buri umwe wese ni ibi cyakunda ese mukunda ibintu bitandukanye ese hari ibyo muhuriyeho iyo mumaze kwasesinga mukamenya icyo buri wese akunda n'icyo muhuriyeho mufata umwanya noneho mugashiyaringa cyane mugashiyaringa cyari ikintu cya kabiri cy'ingenzi ukavuga uti okay nimba ukunda kwirebera ka match ko mu Bwongereza sheri rero urabona wowe uri bo wa Dion nafunguye televiziyo ahubwo noneho ngwino nkujyane muri sale berekanye nabo match yo cyane bari byiza yari byiza cyane nimba wenda umwe yikundira kwirebera movie noneho aho kwirebera mu rugo fata sheri ukiganza mugende muri sale za movie noneho umwicazemo nubwo atabikunda muhumwanya icyo ukunda mugenzi wawe atagikunda igihe nikigera mufata umwanya mwagize akaruhuko mugisangizanye okay, nabyemera mutwareyo nawe arebe hari igihe yabonamo n'ibindi atakekeraga bigatuma nawe abikunda mugahuza kuko mukajyamo nafatanya sinangombwa wenda ko yanabikunda wowe ikintu utakunze ikihe muta biragoye ko agikunda warakuze ashobora no kubikunda kubera ko sheri wabikunda akabikundira icyo. Basi twabyita akababikunda. Okay, birashoboka. Ariko nago wenda ikihutirwa cyane ari uko muforusa ko ukunda kureba match utabikunda. Wapi? Ahubwo wenda muramufata umwanya nka rimwe mu kwezi cyangwa se rimwe mu cyumweru bitewe na availability yanyu, akavuga uti sheri. Suzi ko nkunda match. Uzaze tujye gutembera tujyane tujye kureba ka match. Ase ni ikintu cy'ingenzi cyane cyuba ku rukundo kubera ko abaguhaye umwanya abaguhaye agaciro abakunze ikintu abahaye umwanya n'ikintu ukunda sibyo yabyemeye mukagenda niba ari akamace muri gusangira agafanta muri kudi y'injugu mbona neza akenshi dukunda gukoresha tureba ama movie mukamujya mu kiganza ukose mutimiri guterera hamwe
amaranga mutima arashaho kugenda azamuka none none baga filime mwembi mwana gakunze ehe cyaje noneho mwese mwa mukunda noneho filime ku enjoying ibintu mwembi mukunda noneho nta kiryoha nkabyo murafara bwa celebrate kandi kintu gikomeza kibi kiryoshya urukundo nkabyo yo mwese mwe enjoying ibintu mukunda abari sawa cyane bari byiza cyane kurushaho bari byiza cyane guys byari ibyo bintu bibiri by'ingenzi explore your hobbies mwembi umenye ngo musheri wanjye akunda iki undi nawe akunda iki mwaba mubana cyangwa mutarabana buri muntu wese afite hobbies ze ibintu bikarushaho kugenda neza mu kazi explorer hanyuma mugatangira noneho no gusharinga ibyo muhuriyeho mukajya kubyinjoy stable ibyo umwe akunda undi atabikunda muhana umwanya mujye musurana mu bintu mukunda birafasha cyane Ngayo nguko twavuga byinshi murabizi yo twavuze nyine tuvuga byose kubera ko kiganiro cyo ni ruganze tuba turarwishinga nuko urukundo rugira ute ruganze sibyo sibyo guys turabakunda cyane reka ikiganiro cyacu ruganze TV show njyewe n'uyu mwari ifiyete Miss Ruganze tubabwiye ngo turabakunda cyane kandi ikiganiro cyo ntakagaruka fiyete ni icyo abantu badukurikiye baba bagomba kwita bakora cyangwa se bagomba gushyiraho umutima wenda tunabasezera twigendera tugaruka mu kiganiro cy'ubutaha okay first of all mbere na mbere niba iki kiganiro kikugezeho kanda kuri subscribe kugira ngo nikindi kiribuze nyuma yacyo gite kikugeraho ako kanya kuko ushobora kugiye scrollinga ukagera ukakigeraho ugasanga name 250 nudakora kuri like ukore kukazogera kugira ngo uje ubona all notifications nyine ukore kuri subscribe ukore no kunzogera kugira ngo ubuzi uzi subscribe nzezo skubyo iraza itikugeraho yeah mukirirwa wongera ukanda kuri subscribe niko ubikoreye rimwe subscribe ikorwa rimwe ibintu bikagira mu buryo rwose bikagenda neza rwose nibukunda Ruganze TV show ukajya igiyeho yose iti kugeraho ukayireba cyangwa ukabura yibikiye ariko biba byiza iyo uyireba ku kanya kiza amakuru agishyushye bataraya gutanga ngo bayajonjore bitaraba byinshi noneho niba wanagikunze ukande kuri like utwereke koko wagikunze niba kandi hari igitekerezo inama cyangwa inyunganizi cyangwa ikibazo watubaza cyangwa icyifuzo utwandikire muri comment twabiganiraho nabyo tukareba uburyo twagufasha cyangwa se niba ari ikibazo tukagusubiza bikarushaho kugenda neza neza cyane tunabivusa ko dufite ikindi kiganiro cyitwa Psychology for Better Life ngenda mbategurira ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe nabibutsa ko kandi dutanga ubufasha kubijyanye no guhuza abaganga batanga ubufasha bugiye butandukanye bujyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire kuko nibyo biganiro twibandaho cyane hano hanyuma bitewe n'ikiganiro uko bawacyumvishe tugaruka ku ndwara zigiye zitandukanye zo mu mutwe za depression anxiety ubwoba nyine ibyo byose hari uburyo wiyumva ukavuga uti nihe nashakira ubufasha don't hesitate ntushidikanye kuba wareba nimero rwose iri aho ngaho munsi utwandikire cyangwa se uduhamagare hanyuma tugufashe ibintu birusheho kugenda neza tubabwira ko tubakunda cyane fiyete ngira ikiganiro cyo nakagaruka of course ukiri kuri mental health ndibutse ku buzima buzima buhera mu mutwe buriya mu mutwe iyo byatangiye kwivanga ntwegere ababihuguriwe cyangwa se inzobere muri byo ngo bakufashe bishobora kugera aho bigahindura isura bikarushaho kukumerera nabi ubuzima buzima buhera mu mutwe that's cool bamwita Miss Ruganze turabakunda cyane ikiganiro cyo nakagaruka ciao fiyete ciao bye